Iyo nyubako nshya y'ibiro by'akarere ka Burera igeretse gatatu igizwe n'ibyumba byo gukoreramo 48 yashyizwemo kandi n'inzira z'abafite ubumuga, ibikoresho byo kuzimya inkongi y'umuriro, imirinda nkuba n'ibindi bikoresho bigezweho. Uretse kuba bashima ko hisanzuye, abatuye aka karere bizeye ko iyi nyubako igezweho izajyana n'impinduka muri serivisi bahabwa. Abaturage b'akarere ka Burera tukimara kubona bino biro twahise ikanani ko no muri biro bavuga ko mbere inazareti nta ciza cabaga cavuka yaho havutse umukiza, natwe byadutunguye mbese twumiwe twe tuzi ko Burera iki gikorwa kitatugera. Twajanaga amadokima twaza kuyashaka tukayabura, ariko kubera ko afite ibyumba byinshi ntabwo tuzongera kwibura. Twakoreshaga urugendo rurerure tujya ku cyahoze ari amakomine aho twaje gusaba serivisi duteze 7,000. Uyu munsi turi gutega amafaranga 1,900 twagera ku karere regasha heza. Ubuyobozi bw'akarere ka Burera bwari bumaze imyaka 30 butangira serivisi mu nyubako z'icyahoze ari komine Cyeru. Umuyobozi w'akarere ka Burera Mukamana Soline avuga ko iyi nyubako ije ari igisubizo ku mbogamizi bahuraga nazo. Bikaba rero bizadufasha cyane gutanga serivisi nziza no kudacuragiza umuturage, kandi tugatanga serivisi ku gihe, kubera yuko mbere byafataga umwanya kugira ngo umuturage umubwire tujya kureba serivisi z'ubutaka kuko byafataga umwanya. Ikindi nuko iyi nyubako izadufasha cyane kongera ubwiza bw'ibyo dukora. Guverineri w'Intara y'Amajyaruguru Mugabo Gahunde Maurice yasabye abakozi b'akarere ka Burera kunoza serivisi bahaba bagana birinda ruswa. Bagifata nk'igikorwa remezo cyabo bwite. Icya kabiri cyo nsaba abakozi no kugira serivisi nziza. Serivisi nziza ntihazagire umuturage uza mu nyubako nziza nk'iyi ngo ayihererwemo serivisi mbi, asabwe ibitari ngombwa, asabwe dokima zitari ngombwa cyangwa se na ruswa ya hato na hato. Umuturage wese azaze muri iyi nyubako yisanga ayihererwemo serivisi nziza kandi n'intangiro n'ibindi bikorwa remezo nabyo biri bugufi. Ibi biro by'akarere ka Burera byubatswe hano mu murenge wa Rusarabuye, ni biro by'akarere byatangiye kubakwa muri 2021 kugeza ubu byuzuye bitwaye arenga miliyari 3 z'amafaranga y'u Rwanda. Robert Byiringiro mu karere ka Burera.